Ibihe byiza nshuti bakunzi ba Sports Galaxy Rwanda, twizere ko mumeze neza cyane. Ndagushimira wowe wakanze subscribe ariko nawe utarayikanda. Iki nicyo giye kugira ngo ukore kukazogera, hanyuma tujye tubana mu makuru y'imikino agiye atandukanye tugenda tukugezaho muri kano kanya. Rero giye kugutembereza icyitwa Stade Amahoro. Imirimo yo kuyubaka igiye igeze kure, irarimbanyije kabisa, dore ko ari stade bivugwa ko mu kwezi kwa gatandatu ndani neza neza. Ni stade izaba imaze kuzura ndetse izaba yatangiye kwakira imikino imwe n'imwe igiye itandukanye. Hari abavuga ko ishobora kwakira igikombe cy'isi cy'aba vetera, hari abavuga ko nanone byaba byiza ikipe ya Rayon Sports ndetse na EPR nk'uko zabitumenyereje arizo zifunguye stade ku mugaragaro. Hari abavuga ko nanone ishobora kuzafungurwa ku mugaragaro n'umukuru w'igihugu ubwo azaba amaze gufata indi manda yo kuyobora iki gihugu cyacu. Hari n'abandi bavuga ko ishobora kuzaberamo imikino yo gushaka tike y'igikombe cy'isi cya 2026 Amavubi akina n'ikipe y'igihugu ya Nigeria, the Super Eagles. Gore byose nibyo dutegereje guhanga amaso nk'abakunzi b'umupira w'amaguru hano mu Rwanda. Rero dutegereje kureba Stade Amahoro, imwe muri stade ubona ko yahatangiye no kuvugisha isi muri rusange ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye. Ubona ko bagenda bayipostinga muri rusange. Ni stade rero nk'uko muri kugenda mubibona mu mashusho, ubona ko imirimo igeze kure. Visit Rwanda tayari yamaze kugeramo. Ubundi hano mu Rwanda mu buryo bwo kwamamaza twakoreshaga amabana, amaflyers, ariko noneho Visit Rwanda izajya igaragara mu buryo bw'amashusho nk'uko ku mugane w'i Burayi abakunze kureba amashampiyona agiye atandukanye mubona ibyapa byabo byamamaza bimeze, babikina mu buryo buri video. Ni nako rero muri Stade Amahoro ikintu cyose cyitwa ngo kiramamazwa ni nako bazajya bagikoresha. Havuyemo amabanderoli y'amayekipe ya hano mu Rwanda. Ibindi byose byo kwamamaza bazajya babikoresha mu buryo bw'amavideo, yaba wenda iyo Rwanda ya izo za Visit Rwanda n'ibindi bigiye bitandukanye, byose bizajya biba mu buryo bw'amashusho. Ubwo rero muri kugenda mubibona ko rero muri iyo video nabashakiye nigereyo rwose nabatireka nereka abakunzi banjye ba Sport Galaxy Rwanda uburyo Stade Amahoro igeze aho igeze rwose. N'imirimo ubona ko igiye kugana ku musozo, tapi bamaze kuyishyiramo rwose meze neza cyane, intebe zamaze kugeramo, intebe zigera ku 45,000 kuko n'ubundi nabo bantu bazajya bajya muri no stade bakayikwira. Hatwikiriye hose keretse mu kibuga hagati no hazaba hadatwikiriye, no kwa ngo mvira uguye abakinnyi ishobora kubagera, ariko umufana wese uzaba wishye tikeye ari mu kibuga ari muri stade ntabwo imvura izajya imugeraho. Ubwo rero ni stade kandi bivugwa ko izuzu ritwaye akayabo ka miliyoni 165,000 z'amadolari y'Amanyamerika. Urumva ko ari property ikomeye cyane hano mu Rwanda nk'uko mugenda mubibona mu mashusho. Rero ubona ko ari stade yuje ubwiza ndetse n'uburanga, abanyarwanda benshi barayinyotewe. Reka rero dukomeze tubashimire mwe mukomeje kubana natwe Sport Galaxy Rwanda. Tuzagenda dukomeza kwageza amakuru agiye atandukanye. Nimushaka kumenya buri makuru arebana na Stade Amahoro, imirimo yo kwivugurura buri kantu gashasha bashyizemo, ndagusaba kugumana natwe. Nakundi wagumana natwe uretse gukanda subscribe, ugakora no kunzogera kugira ngo buri kintu cyose dushizeho ugiye ubu wa mbere ukibonye. Reka ngushimire rero ukomeze gukanda subscribe, like ndetse na share, ukomeze kugira ibihe byiza. Ciao.